Ikaze nanone kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira hamwe ku buryo wahangana n'ibimeme. Ibimeme tuzi ko ari uburwayi nyine buza mu mano, buba bwugarije abantu benshi batandukanye, by'umwihariko abakunda kwambara inkweto zifunze ariko bishoboka ko udasobanukiwe n'ubwo wahangana n'ubwo burwayi. Nibyo tugiye kuganira hamwe muri aka kanya muri ino video. Muri kumwe na Dr. Gasangwa Patrick, mukomeze mukore subscription kuri YouTube channel yacu, kugira ngo mukomeze kujya mubona video zitandukanye tuzakomeza kujya tubakorera cyangwa tubatunganyiriza ku gihe. Hari n'uwifuza ko tubategurira, uratwandikira muri comment tugateguraho video. Ibimeme cyangwa se mu Gifaransa bakunze kwita pied d'athlete cyangwa se athlete foot in English, ni indwara iterwa na mikorobe zo mu bwoko bw'imiyege, ibyo bita champignon cyangwa se fungi. Usasa nyine umuntu ubifite aba barakunda kwishimagura mu mano hagati y'amano, cyangwa se ukabona ibintu by'umweru hagati y'amano bishobora gutuma wishimagura, ariko akenshi bigakara cyane iyo urangije kwambara inkweto cyangwa se kwema inkweto zifunze ari wambaye. Mikorobe rero itera ibimeme ikunda kuba ahantu hahora ubukonje, nko muri dushe, mu biziba by'ibyondo, mu bimoteri zo mu mapuberi n'ahandi nyine hatagira izuba rihagije. Iyi mikorobe rero itera ibimeme ifata hagati y'amano, uretse ko ishobora no kuzamuka igafata ahandi ku kirenge no mu kiganza cyangwa se n'ahandi ku mubiri, mu mutwe n'ahandi ndetse no ku matako. Abantu rero bahora bambaye inkweto zifunze, bakambara batihanaguye bihagije ibirenge, ndetse ntibahindure kenshi amasogisi. Aba bantu twavuga ngo baba bikuririra ibyago byo kuba barwara ibimeme. Birashoboka ko nawe waba wambara inkweto zifunze udahindura amasogisi, ibyo bizakongera ibyago. Abafite rero diyabete, abana, ababana n'indwara zifata ubudahangarwa nka sida ndetse bafite ibyago bikomeye byo kuba bakwambara bakwandura ino ndwara y'ibimeme, kubera ko umubiri wabo udafite nyine ubudahangarwa buhagije bwo kuba wabirwanya. Wakora se ino ndwara ivurwa ite, cyangwa se ibimeme bivurwa gute, cyangwa se athlete's foot? Ubusanzwe si indwara ikanganye gusa, itavuye kare iteza ibibazo kuko ishobora gutera kubyimba ibirenge, hakazamo amashyira, ibineno bikaba byatuma haninjiramo bagiteri, kubivura bikagorana. Hari imiti myinshi itandukanye ushobora gukoresha ukivura ibimeme. Imiti irimo yo gusigaho n'iyo kunywa, hari n'iyo wakikorera ubwawe mu gihe bitakabije. Iyo gusigaho hari iyo bita za cotrimazole, za miconazole creme, bivanga no na makreme ushobora usanga muri farumasi zitandukanye, ariko by'umwihariko kuba bifite ni byiza kubona na muganga w'uruhu cyangwa se n'undi muganga wese wajya kwivuzaho. Ino miti nyine biba ari amavuta usiga inshuro ebyiri ku munsi, birumvikana umaze koga ugahanagura hakumuka, bivanga usigaho nyine humutse. Hari n'imiti y'ifu ya cotrimazole bita rotrimine, niyo bita miconazole cyangwa se dactare, nayo ishobora gukora kimwe n'iy'amavuta cyangwa se n'iya creme twavuze haruguru. Ibinini byo byandikirwa na muganga mu gihe ubona ko bikenewe, ariko ibinini akenshi si bikunze gukoreshwa kuko bino bimeme biba biri inyuma ku mubiri cyangwa se ku ruhu, twavuga ko ari zimwe mu ndwara z'uruhu, kereka iyo byanze gukira usizeho imiti niho umuntu ashobora gukoresha ibinini. Dore ibyo wakwikorera mu rugo, ariko ibi ntago bikunze gukoreshwa cyane by'ibimera. Aravuga ngo ushobora gukoresha tungurusumu ushyirwa ibirenge, bishobora gutuma bikira, ariko ibyiza gukoresha ino miti twavuze haruguru. Icyo tugiye kwibanda ni gute wakwirinda indwara y'ibimeme. Ikintu cya mbere cy'ingenzi ni ukwirinda gutizanya inkweto n'amasogisi. Ikindi ugomba kumenya mbere yo kwambara inkweto, banza uhanagure ibirenge hagati y'amano wumuke bihagije, kuko twabonye ko kwambara inkweto ibirenge bigitose ni bimwe mu byongera ibyago byo ku muntu arwara ibimeme. Ikindi nimba ujya umira ibyuya mu birenge, jya ubanza ubisigeho bicarbonate mbere yo kwambara inkweto. Ikindi nimba dushe irimo amakaro, jya uhita uyumutsa ukimara koga, unacana itara byibuze nk'amasaha atatu, bifasha kwica za mikorobe. Ikindi gerageza kutambara inkweto zifunze buri munsi, niba arizo ufite gusa byakaba byiza uhinduye ukajya ugerageza
ugashaka n'izidafunze cyangwa nimba izo ukunda kwambara izifunze, ukigera mu rugo ujya uzikuramo uhite woga ubundi unihanagure, ngo kuko uzarwana no kurwanya indwara y'ibimeme. Ikindi tuzi mugomba kuzirikana nuko nimba ufite ibimeme mu mano ukaba wambara ipantaro ukayizamura bigakora mu mayasho rwagati y'amatako, bishoboke ko bishobora no kuzahaza bityo ukajya wishimagura mu mayasho ubundi hagati y'amatako kubera ya ndwara y'ibimeme yahageze. Aha rero birumvikana ni byiza ko naho wakoresha ya miti twavuze haruguru ya dectarigel cyangwa se miconazole na cotrimazole cream cyangwa se na ketoconazole cream, imiti itandukanye yagufasha gukora uko wahangana n'indwara y'ibimeme ishobora kugariza benshi, ariko byoroshye kuvura ndetse no kubyirinda biroroshye cyane igihe umuntu yabihaye umwanya cyangwa se yumvise ko hari ikibazo gihari kigishobora kurwanya. Murakoze rero cyane, mwari kumwe na Dr. Gasangwa Patrick. Ndakomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo muze kumva ibyo mbona video zitandukanye tuzakomeza kujya tubagezaho ku gihe. Bye bye, ciao ciao. Ikaze nanone kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira hamwe ku buryo wahangana n'ibimeme. Ibimeme tuzi ko ari uburwayi nyine buza mu mano buba bwugarije abantu benshi batandukanye, by'umwihariko abakunda kwambara inkweto zifunze, ariko bishoboka ko udasobanukiwe n'ubwo wahangana n'ubwo burwayi. Nibyo tugiye kuganira hamwe muri aka kanya muri ino video. Muri kumwe na Dr. Gasangwa Patrick.